Ereka nyuma y'iki kirango n'ubundi tuzi tukubwira ku makuru ya Nasty.c akakanya uri kwitegurwa mu Rwanda. Ise weho uraza kubujyayo, uraza kujyayo Jackson? Of course ndabamari ndabamari kumunyamakuru w'umusesenguzi ndabamari nk'umufana kuko Nasty.c n'umwe mu bahanzi nanjye nkurikira kandi nkunda cyane. Watangaza yuko Nasty.c ari we muhanzi ukunda muri Afurika mu barapeya? Yeah, nawamuhiga Nasty.c is my first favorite rapper in Africa. Ushingira kuki? Nubundi nshingira ku bikorwa byiwe, of course wagiye ureba ama events yagiye ajyamo n'ibindi bikorwa byinshi cyane yagiye akora. Byaterwa n'imyumvire yawe cyangwa se n'injyana ukunda, of course nubundi we n'ukunda rap. Ubwo nk'uzi n'ukunda rap. Yeah, Nasty.c ariko nyine nubwo namufana cyane ndamwemera cyane nko mu ndirimbo yagaragaye yitwa Patikira ni indirimbo yatangaje abantu benshi cyane mu buryo budasanzwe n'abavugisha. Indirimbo yahuriyemo na Battle Wrecking n'abandi bahanzi batandukanye, we ni iyi ndirimbo ye waba warakunze? Ya, ni nyinshi cyane, afite nk'indirimbo yitwa Amazing, ni indirimbo nakunze cyane. Indirimbo yaciye n'ibintu ku mugabane wa Afurika, dore ko iri zimwe mu ndirimbo zarebwe mu masaha makeya n'abantu benshi ku rukuta rwa Instagram rwa YouTube. Yeah, nibyo ngicyo ngiye mu zona Nasty.c. Ni igiki wabwira abafana ba Nasty.c muri aka kanya twitegura kumwakira ku rubyiniro? Mbere y'uko mbabwira icyo nababwira, Nasty.c n'ubundi ni umwe mu bahanzi bamenyereye gutaramira muri aka karere k'ibiyaga bigari cyangwa se akarere ka East Africa, dore ko mu mwaka w'ibihumbi 2017 n'ubundi yari yitabiye festival cyangwa se Cox Studio. Ni Cox Studio yaberaga mu gihugu cya Kenya, ahangaha akaba yarahahuriye n'umuhanzi w'umunyarwanda Itahi Watch Breeze cyangwa se Bruce Melody. N'ubundi bivuze ngo Nasty.c afite byinshi azi ku muziki wa East Africa. Kiragiye yarari mu kinya ni cyagiye Bruce Melody ari mu kinya cyangwa? Yeah, of course ni 2017 n'ubundi Bruce Melody hit yari afite ni kinya, ari nabwo yaririmbaga ya ndirimbo ya kera ivuga ngo igikoko. Ibintu byasikije abatari bakeya rwose ati umuhanzi Itahi Watch Bruce Melody kuva mu Rwanda yaririmbye igikoko muri Koko Studio. Rero Jackson, ndashaka kukwibariza ahangaha, Nasty.c urabona yaje mu Rwanda mu mwaka wa 2018 aho nyine ajya gutaba abakobwa bamwiziritseho. Uyu munsi urabona bamwiziritseho cyane kugeza ubwo bamwe bagiye muri butu. Ese aka kanya noneho ku mugoroba abakobwa ntabwo baza kumwizirikaho bakagenda hejuru y'imodoka? Njye opportunity naha abantu bateguye events cyangwa se iki gitaramo nababwira ati muzane litiko, kuko noneho bivuze ngo ntabwo ari bubone aho atwara abafana, babazane litiko babone iyo bagendamo. Ubona uyu muhungu cyangwa se uyu musore ukiri muto ari iki gituma akundwa n'abakobwa cyane, kandi njye iyo ndebye mbona uyu musore rwose ntabwo ari mu basore wavuga yuko beza cyane ugereranyije n'abasore dufite mu Rwanda ba Medi, ba The Ben n'abandi batandukanye. Ariko se kuki aba basore bacu iyo baririmbye kuki batabizirikaho? Ariko muri 2018 akaba yaraje bakamwitendeka, ese ibi ngibi ubihuza gute n'umuziki nyarwanda ubusanzwe? Nasty.c n'ubundi yakurikiranye amateka yewe, usanga n'ubundi aha mu Rwanda atariho akunzwe n'igitsina gore gusa, n'ubundi iyo ugiye iwabo muri South Africa cyangwa se muri Afurika y'Epfo, n'ubundi usanga ari umwe mu bahanzi bakurura igitsina gore ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se no mu bitaramo byinshi aba yitabiriyemo. Usanga umubare munini uba mwifuza ku rubyiniro aba ari igitsina gore, n'ubundi se mu Rwanda honyine akunzwe n'abari honyine. Ya, nguwo Nasty.c rero nk'uko dukomeje kugenda tubikubwira. Nasty.c ubwo yaheruka ganga muri 2018 yari yateguriwe, yari yahamagawe cyangwa se yatumiwe n'inzu nayo itunganya mu muziki yamenyekanye nka yego b.com. Iyi nzu se ko yaje mbere ko yari ifite studio batunganyaga amaririmbo, bagakora ama audio, bagakora ama video, ubona yego b.com iyi nzu ari yaje kuba cyayisubiza inyuma? Yeah, yonyine dore ko house cyangwa se ama old house, ama house yagiye akora bimwe mu bikorwa by'umuziki mu myaka yahakera cyangwa se mu myaka yashize, harimo rwose ibyazimya nabyo. CGB.com yonyine ebye n'inyarwanda.com n'izindi nyinshi cyane, Kigali hits n'izindi nyinshi cyane, sinzi iyo zagiye nazo rwose no guterayo ubwino umuntu akamenya ibyazo. Ubona Techno akakanya ugiye kuba ari mu Rwanda, Nasty.c na Khaligraph Jones bagiye guhurira mu gisiramo cy'u Rwanda, ibi ngibi ahangaha muri Kigali, ibi ngibi ubibona gute kubijyanye na improvement y'umuziki nyarwanda muri rusange? Ya, sabo gusa utibagiwe no bita DJ Neptune akaba ari we n'ubundi uraza kuba abavangavangira imiziki, bivuze ngo n'ubundi mu Rwanda haraza gushya. Mu minsi yashize twabonye ibitaramo byagiye bikorwa n'abanyarwanda bagiye batandukanye, so today is a international music
artist bivuze ngo none uyu munsi yagezweho abahanzi b'abanyamahanga mu rwego rwo gushimisha n'abantu cyangwa se abashyitsi bavuye hanze of course bivuze ngo bazanye n'abahanzi bo hanze kugira ngo babashimishe kurushaho bivuze ngo Kigali n'ubundi ni wa mujyo haraza kukomeza hashya Iki ni kimwe mu bitaramo bizaherekeza inama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Commonwealth izwi nka CHOGAM itangira kuba mu Rwanda kuva tariki ya 22 Kamena kugeza ku ya 25 Kamena 2022 Iki gitaramo rero kikaba kizabera muri Beka Arena ku wa 25 Kamena 2022 guhera saa 11 z'umugoroba nyine kuri uyu munsi ubushobora gutangira kugura itike unyuze ku rubuga ticket akadomo rwa cyatumiwemo kandi abahanzi bo mu mahanga batandukanye harimo Techno Nasty.c na Khaligraph Jones abahanzi bo mu Rwanda batumiwe ni Bruce Melody Bushari Kensor Arya Ways Afrik Okama DJ Toxic na DJ Ira kizayoborwa n'umunyarwenya cyangwa se umunyanigeria ukomeye cyane mu bavanga umuziki DJ Neptune Tekno rero watumiwe muri iki gitaramo yabonye izuba kuwa 19 Ukuboza 1999 ubu yujuje imyaka 29 y'amavuko yavukiye ahitwa Bauchi mu gihugu cya Nigeria. Ya Techno Miles mwagiyemo mubona no budi mu ndirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye zirimo go harimo n'indirimbo n'ubundi aherutse gusohora yitwa Mufasa Techno Miles azwiho kuba ari all in one cyangwa se azi ibintu byinshi bijye bitandukanye azwiho kuba producer n'umubyinnyi mwiza ndetse akaba anazi no kuririmba neza sibyo gusa Techno Miles akaba anazwiho kuba yarandikiraga indirimbo umuhanzi Odo David cyangwa se Davido n'ubundi muzi akaba uyu nguyu ari wakundaga kumwandikira indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye Techno Miles ubwa mbere aje mu Rwanda dore ko n'ubundi mu mwaka w'2017 yaje mu Rwanda mu gitaramo cyo kwibohora Yego ahangaha rero njyewe hari ikintu kinshimishije cyane mu rwego rwo hejuru abahanzi bakizamuka cyangwa se bakinjira mu muziki bakiyubaka mu yandi magambo nka Okama na Freak guhurira ku rubyiniro na DJ Neptune ndetse n'aba bahanzi badasanzwe bakomeye cyane barimo Bruce Melody barimo Techno Nasty.c n'aba ngaba nyine ba Khaligraph Jones ibingibi ubibona gute ya nakantu karyoshye cyane njye rwose narashimira aba bantu bari mu bantu bategura ibi bintu ni ibintu byiza cyane bivuze ngo nimba Afrik nyuma ya hit ya gatunda akadukubita lump abo ngubo hari akanyenga of course niba agiye kujya ku rubyiniro rumwe na Techno wakoze ama hits ku rwego rwa Afrika bivuze ngo ini experience agiye kuhakura izamuhesha nibindi bitaramo henshi hagiye hatandukanye undi watumiye muri iki gitaramo na Nasty.c ni Nasty.c ahangara rero uyu muraperi ugiye gutaramira abanyarwanda ku nshuro ya kabiri dore ko ahaheruka muri 2018 nyine nk'uko twabikubwiye yavutse kuwa 11 Gashyantare 1999 ubu yujuje imyaka 25 amazina ye nyakuri ni amazina y'inyakuri n'ubundi ni Nsika Yezwe David Junior Nkobo uzwi n'ubundi nka Nasty.c n'ubundi umwanditsi w'indirimbo akaba na producer ubimazemo igihe kinini ese yino mu producer Nasty.c n'umwanditsi w'indirimbo n'ubundi nkuko twabibonye akaba n'umu producer of course nkuko warubivuze ntago bibeshye ese uyu musore ko yabajagaraye uyu musore rero ahangaha ndeka nkubwire ngo ni n'umukinnyi wa filime wavukiye mu mujyi wa Johannesburg muri Afrika y'Epfo yisanzuye cyane mu njyana ya hip hop na trap uyu nguyu n'ubundi nawe ni all in one cyangwa se ni byose muri umwe abamuzi bamuzinga aririmba ariko n'ubundi ikindi kintu ukwiriye kumenya Nasty.c n'umwe mu basore cyangwa se mu bahungu bazi kwakitinga neza imbere ya movie n'umukinnyi wa filime mwiza cyane hari mu mujyi wa Joburg cyangwa se Johannesburg muri Afrika y'Epfo reka nkubwire ngo yamamaye cyane mu ndirimbo zitandukanye nk'izwa Coolest Kid in Africa yakoranye na Davido yaririmbye muri Patikra ya Majoreza na DJ Maforisa yaririmbanye kandi na French Montana indirimbo yitwa Yellow n'izindi zitandukanye